kugira ngo ubake identite identite y'igihugu atafite ubushobozi bugura abatoza batoya abafite ubushobozi bwo kuba ari wa muntu uhereza umupira w'igihugu umurongo natekereje umuntu witwa Buboni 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 wewe narakubwiye ni wewe fata nimero ya WhatsApp n'uko bayitwangira ngo je hariye mu rugwiro giye kubyimba igihugu n'uzi ibyo bintu nakubishoboka byose bibaho wewe narakubwiye ni biroroshye fata telefone yawe umwandikire mu rurimi rwose ushaka urwo ari rwo rwose ushaka Oya urya zajya gusubira inyandiko inyandiko ye kuri WhatsApp iragusubiza byose nawe arafite ubushobozi agiye kugusubiza nk'icyo kintu yagusubiza ngo nago nago rwose oya Buboni nta nese ahantu yakinnye nta hantu ntaye ubwo rero reka twe dushaka uwisumbuye reka dushaka utari Buboni kuko Buboni byari ibindi bintu aha mu batoza rero babiri baje kujya mu kiciro cya nyuma nyine bazatoranywa mu umwe harimo witwa Michael Vess akaba ari umudage yigeze no gutoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda baramuzi yabatanyije imyaka 20 n'abatanyije imyaka 23 yabaye na directeur technique y'u Rwanda hagati ya 2007 na 2009 yego baramwibuka icyo gihe muri under 20 yasimbuwe na Tomislav Obradovic watoje u Rwanda mu gikombe cya Afrika cyabereye hano mu ikipe nkuru no mu kuba directeur technique nago byahindutse ako nibwo isaza ba Blanco Tutsak nibo byibuka mu ikipe y'igihugu nkuru Blanco anakoze neza yagize hano za Maroc yagize era nziza natsinze na Mauritania bine yatsinze Mauritania ibitego akiragiye na natsinze na za Maroc cyagiye mbere uko agenda uko yagiye ugiye u Rwanda rumaze ari u Rwambere wa wundi wa musimbo nawe bira bwo kubya abaslave nabwo yakomereje rero ubwo azaba hangana na Luis Fuertes Sartre akaba ari umunya Espagne uyu Fuertes rero narebye mbona yanyuze no muri za Valencia ubwo niwe wanje yanyuze yakoze kose yakoze nk'umutoza muri za Lamazia ashobora kuba yaranyuze mu maekipe y'abatoya FC Barcelone ndetse yabaye na technique muri za muri Mauritania muri Mauritania njyewe impamvu naje kwemera Luis Fuertes ntirembe mbitekerezaho uyu mugabo njye nakurikiranye parkour ye Mauritania ijya muri Coupe d'Afrique nafashe igihe nshaka impamvu itumye ikipe nka Mauritania ijya muri kane kandi cyari gukisura umutaramu rugaje yahise abyandikaho opinion iranasohoka mu kinyamakuru igihe.com reka nzanye ifoto nshyire ku Instagram yanjye niho abantu bazabonamo uwo mugabo witwa Luis Fuertes uyu mugabo ni umwe mu bantu bubatse ikipe ya Mauritania afatanyije n'umutoza Corentin Martins bayishyira ku rwego rwo hejuru ku buryo njye nkurikije ibyo namubonyeho muri Mauritania uburyo bakoze akazi gakomewe n'umutoza Corentin Martins njye navuga nti akazi rwose nta nubwo twakwiruka tuburana gusa mu ndara ya parkour yabaye kandi ruhande abantu bakurikiranye amateka y'umupira w'u Rwanda yabaye muri 23 ya Valencia nk'uko abivuze ni umugabo mu by'ukuri umuhanga cyane urumva mutangazaje yaranimo ambwira ati Michael Vice murimo musuzuguru wone we wazanye ba Iranzi nta muntu bazi rwose ngo bitwe ngo ba Rutayisire uramwibuka mu nyezamu Patrick Rutayisire wari umunyezamu wa AS Kigali uyu Faustin Usengimana ngo bitwa ba Kiba Anwar Dadi na ba Crespo ariko yageze he kuri bo babatoza abo ngabo ntabwo bakaze civile nawe byibura naba na Parmegene yazanye baharu na bami oya civile mu makipe yandi yageze yarabanye civile oya gendera mu Rwanda oya to yewe yabaye akazi yaragakoze oya duko icyo tukeneye ubu ngubu ntagara ibyo umuntu wazamuye na baharu na wapi byibura ku rwego rwa Afrika kuko niho twifuza kugera Niyo vision yacu uzi bina sasa koza muri Mauritania bafatanyije na president witwa Ahmed Yahya we yarababwiye ngo nje uyu byavugwa kashaho no kuyobora CAF uriya mugabo yarabasitse nje ibintu by'umupira simbizi cyane technically nkamwe mwebwe mwubake structure nje cyo nzashyiramo imbaraga nibijyanye n'ibikorwa remezo ndakubwiza ukuri abantu bose babaye muri no Mauritania mu myaka nk'inishize nuko bari no kwireba bakayitekereza muri kane gusa iyi ni equipe yajyaga mu macani Mauritania iyi ni ikipe nakani yashize uretse iriya bagiyemo iyo yiri yayibanjije nabwo bagarukiye ku mwamba gutya ni ikipe bubatse barahitanaga njye nkurikije akazi yakozemo kandi ubwo nakwirirwa mutekereza ibyo by'umuntu wazamuye iranzi se reka ikintu uyu mugabo azwiho ikintu uyu mugabo azwiho yunywe Michael Vice ngo na mustache abakinnyi babahora mu Budage ngo buri kanya ujya kuvuka ngo ari ubufatanye na Rena n'Iparatina yamaze kubisinya ikipe under 17 yagiye gukina mu Budage ngo ni ibintu nk'ibyo ngibyo abagiye azwiho ubwo reka tuzarebe icyo ntabwo ari bibi hanyuma rero mu mazina ya mubasigaye cyangwa se mu batabashe kuba seleksione harimo umutoza uzwi Ivan Jacqueminaert abantu benshi bagarukagaho n'umwe mu batoza amaze igihe mu mupira w'u Rwanda yatoje amakipe menshi arimo Mukura arimo Rayon Sport
ndetse ni kenshi byagiye bivuga ko nashaka gutoza ikipe y'igihugu. Vaminaire yigeze kumbwira n'umunwa we turi kumwe. Arambwira ngo umuntu rukumbi utanga kazi mu ikipe y'igihugu ngo ndabizi ko atari uwo muri federasiyo. Ndabizi ko atari uwo muri ministeri. Ngo arundi muntu ngo ku ruhande ngo ukomeye mu Rwanda ngo niwe muntu ngo nshaka gukomanga ngo akame ikipe y'igihugu namubwira nturamenye mu kanya gatoya mbere amasegonda make mbere ko twinjira mu kiganiro nibwo yemeye kutuvugisha kuri ibi bintu ngo atubwire reaction ye nk'umutoza w'umwera nk'umutoza umaze igihe kinini muri Afurika atubwire icyo avuga ku kuba atabonye aka kazi ubwo turamwumva amasegonda make yatugaruke tubabwira tuba paraphrasira cyangwa se mu magambo make ibyo yatubwiye. I feel tennis yes, nothing else. They have taken two people on the short list who maybe have more capacity as me. One of them I know personally, so yes, he's a good guy. He can do it maybe, but yes. So it's depending on what they want, and yeah. No, it's not important. You know, in our world and everything, we know. Is there and yes, and this is not important. I cannot influence nobody that is of this, and so I don't want to speak about names. Do you Mr. Coach, if it is possible, things that are listed that you needed to be having as a requirement to submit your CV and everything, do you think that I think I have the only thing is but I'm busy with this is is to be an instructor. I'm busy with this to become an instructor for in the future to be there, but I have all the capacity to be a technical director. Need Rwanda, and this is why I may be one of the best qualified, and because also my experience and also what I have done in the Rwandese football. So I don't think they have taken account about what I have proved in Rwandese football, but the qualifying World Triumphs for the first time in Rwandese team in group stages and all the rest. But this is yes, they have decided like this, so we cannot change of it. And I hope all the best for the future of Rwandese football, because everybody knows that I'm concerned about what's happening in Rwanda, because everybody knows it's my country. Okay. Mu magambo make yatangiye avuga ati nta kinini nabivugaho kubera ko ni akazi kamaze gutangwa, nagerageje gusaba akazi ntabwo byakunze neshuwe. Hari babiri bamaze gutoranywa, bagomba gutoranywamo umwe muri abo ngabo babiri, harimo umwe tuziranye nzi neza atari ko si by'ingenzi kumuvugaho cyane, si by'ingenzi ko nagira amagambo menshi muvugaho, ntabwo bindeba kuko sinshaka no kugira uwo n'influence cyangwa se mfasha gufata umwanzuro. Gusa uwo muntu avuga baziranye yagarukaga ko hari bimwe mu byangombwa avuga basabye azi neza ko adafite avuga ati nibyo ndabizi ari ibyangombwa, ari criteria zibasaba ntafite, kuba natsinzwe ndabyemera, ariko hari umwe mu basabye nzi neza ko ari bimwe mu byangombwa nawe adafite, ariko ntacyo sindi bumuvuge bireka birangirira aha. Icyo kiba kimwe tumubashe kubijyanye no kuba ibyo byangombwa yabibuze, ariko we ubwe ku giti cye yumvaga kwiriye uyu mwanya kuko yarabizi neza ibyangombwa basaba kandi yadepoje abizi ko atabifite. Yaravuga ati ninjye muntu wenyine ukwiriye uyu mwanya kubera ko nzi umupira w'u Rwanda. Nafashe ikipe ya Rayon Sports kugera mu matsinda muri CAF Confederations Cup. Abantu bose barabizi ko ubu ngubu ninjye munyamahanga wakoze mu Rwanda, ukiyumva mu Rwanda unaruturamo unarubamo, nzi context y'umupira w'amaguru w'u Rwanda ku buryo rwose giye numva ari giye warukwiriye aka kazi, ariko bahisemo impapuro ubwo nibagatanga ahandi. Mbo nibyo buriya iyo umuntu wese ashaka umwanya ibi ntaho bitani no kwiyamamaza, ubu nyine iyo umuntu afite kwiyamamaza agaragaza ibyo azakora, akagaragaza impamvu ari mwiza kurusha abandi, biranemewe no kuvuga ibibi by'abandi.